hafi aha mu misozi y'Irukara mu karere ka Kayonza hirya gato y'amashuri ya Muzizi. Uburezi bwuje indangagaciro. Imyaka 25 irashize hatangijwe urugendo rw'ubumenyi, ubupfura n'icyerekezo. Iri ni ijwi ry'imyaka 25 ya Lycée Saint Marcel de Rukara. Najyaga numva bavugaga bati Irukara ni hararwa, ariko twaraharaye, twaharaye ijoro rimwe babiri. None imyaka 25 irashize duhabwa uburezi, ubumenyi ni bumwe bwubakiye ku ndangagaciro za Gikristo. Kwikubitiro mu myaka ya za 2000 hari hafite ishusho nziza, kugeza ubu niko hahoze. Ngewe rero kuri eseri nize ku Muzizi, ngira ngo murabizi ko hebegeranye na rya shuri rya eseri, ubu ni rimari. Nakoze icya leta ndatsinda, ariko biba ngombwa yuko tugira amahirwe tubona abapadiri bahazanye ishuri rero urumva nawe nk'ahantu mutuye twumvaga ari ibintu byiza kwiga hafi yo mu rugo, ugatangirana n'ishuri. Kandi burya iyo utangiranye n'ishuri uba umeze nk'aho rwose wumva ko kuri imfura yaryo. Niyo mpamvu rero abantu twari dutuye hariya twese twumvaga twakwiga muri rya shuri, kandi ryari ishuri ubona ko rizaba ryiza cyane, kuko iyo urirebye icyo gihe dutangira n'ubu ni ishuri ryiza cyane. Imyaka 25 nyuma, inkuru y'ishuri rya Rukara yanditswe mu mitima y'abarenga ibihumbi byize hano. Bose nabahamya ko uburezi bwubakiye ku ndangagaciro bushobora guhindura ubuzima. Uyu twaganiriye niho yize, ariko hari undi wahize uru rugo rumaze imyaka 5 gusa, ariko arangije kaminuza ahagaruka aje kuhigisha. Kuri ubu ni umuyobozi ukuriye amasomo. Uru rugo narwizemo, turwita urugo. Narwizemo koko, narwizemo kuva mu 2005 kugera mu 2007. Icyo gihe hari troncome, elevo ntago yari hari, senior 1 up to senior 3. Aho rero niho nahize imyaka 3 mpita mpava kuko elevo itari hari. Ndangije kaminuza ngaruka ndi umwarimu wa economics na entrepreneurship. Nahageze 2016 mu kwezi kwa gatanu itariki 9. Igihe nahigaga aya mashuri twita day schools ataraza. Icyo gihe cyari ikigo cy'abihaye Imana cyaje hano kugira ngo gifashe abaturage, ababyeyi, abakristo n'abandi hirya no hino. Kigwagamo n'abana batari benshi, ariko kandi bafite ubushobozi bw'ubwenge, reka mbivuge gutyo. Akenshi hazaga abana batsinze ibizamini bya leta bakabohereza kure, bagahitamo kuza. Abatatsinze babuzweho amanota make bagakoreshwa ikizamini cy'imibare n'indimi, hanyuma bakaza mu ishuri kuhiga. Icyo gihe rero tuhiga abonaga cyari ikigo cy'abihaye Imana nyine gikomeye, gikanira kwa kundi za mvugo z'urubyiruko bakunda gukoresha. Rero nahavuye hari discipline niho twayikuye ikomeye, amahame y'abihaye Imana meza. Hanyuma nza kugenda nyine niga handi. Aho ngarukiye rero nje kwigisha nk'umwarimu, nasanze situation yarahindutse. Nsanga amashuri yabaye menshi, abana baraza batandukanye, ariko nkabona ubushobozi ntibuhura nubwo abahigaga icyo gihe ngewe nkihari. Ndiwe kubera amasomo n'indangagaciro nahawe hano. Twigishijwe gukunda umurimo, kuba abanyabwenge no kugira umutima wo gukunda ibyo dukora. Iri shuri rya mbere soko y'icyizere n'icyerekezo, nubwo mu byagaragaraga inyuma ryari ishuri ritubatse neza, rifite amashuri 3 gusa n'abana 100. Iri ni ijwi ryo twaganiriye, yatubwiye ko nubwo byari bimeze bityo, akazi kenshi kakozwe n'abanyeshuri ubwabo n'iby'agaciro. Ryari ishuri ubona rifite amaklase makeya, uwa mbere wari umwe, n'uwa kabiri ari umwe, ubwo urumva n'uwa gatatu wari umwe. Amaklase rwose makeya twatangiranye nayo ni block 3 gusa. Ngereranyije navuga wenda abanyeshuri abenshi bigaga bataha, ariko nkeka ko tutarengaga abanyeshuri 100, kubera ko nkurikije ababaga muri interna. Ndibuka ko abahungu twabagamo turi abahungu 8. Gutsinda ko twaratsindaga kubera ko twari dufite abarimu b'abahanga. Kurya ishuri rifite abanyeshuri bakeya burya rigira n'abarimu babitaho. Burya abanyeshuri yari benshi, burya n'umwarimu kugira ngo abashe gukontrola abanyeshuri no kubitaho ngo uyu aratsinda uyu ntatsinda, usanga bigoranye. Ariko ndashaka kukubwira ko twaratsindaga cyane mu ishuri, twaratsindaga. Hari ishyamba bubaka amashuri, babanje gutema ishyamba bazamuramo amashuri, ariko hari hatarasa nk'aho rwose hatunganye. Abanyeshuri batangiranye na rya shuri nibo bahikoreye akazi, bamanura icyo gitaka, barimbura ibishyitsi, akazi kose. Na jaride turi mu bantu bateye jaride hariya.
wenda n'abandi bagiye badukurikira bagendaga hari ibyo bongeraho, ariko abantu batangiranye na ririya shuri ni abantu bakoze akazi katoroshye. N'ubu ngubu imfura zaho turavugana nabo barabibona, ndabashimira. Hari ahantu hari ikintu cy'ikidunduguzi kimeze nk'umugina, ku buryo uri ku mashuri adashobora kureba kuri bloc administrative. Kubera iki? Hari icyo kintu kizamuye, ariko byabaye ngombwa yuko tukimanura, barahinga, turahinga, turahatunganya neza. Nagize amahirwe kandi yo kuganira n'umuyobozi mukuru w'uru rugo, nawe abanza kumbwira uko yumvaga uru rugo n'urugo ayoboye ubu ndetse n'uko yahageze. Ibi binajyana n'uko yarisanze. Usibye uburere nta makemwe batanga, yatubwiye ko imibereho y'abana irangwa n'ubumwe ndetse n'abarezi ubwabo bishimira buri umwe muri bo. N'uburere kandi bugaragazwa no gutsindisha 100%, aho yanaduhaye ingero za vuba. Harahagana mu mwaka wa 2010 gutyo, ngana 2012 nibwo natangiye kumenya amakuru ya eseri. Byari ishuri numvaga bavuga neza, nanjye nari nkiga icyo gihe muri segonderi, kwa kundi umuntu amenya amakuru y'amashuri atandukanye. Nanjye nibwo numvaga barivuga ko ari ishuri ryiza, ishuri ryigenga riri Rukara. Uko abandi bapadiri bose bahabwa ubutumwa, nanjye n'icyubahiro Musenyeri umwepiskopi wa Diocese ya Kibungo yampaye ubutumwa muri iri shuri rya Lycée Marcel de Rukara. Bageze rero ko naryumvaga koko nasanze ariko bimeze. Ni ishuri ryiza, haba mu bigaragara inyuma ko ryubatse, ariko n'imbere winjiyemo abaririmo abanyeshuri n'abarezi ni abantu besa, kandi ku buryo n'undi wese uhageze mu babyeyi turerera cyangwa se n'abayobozi dukorana nta urarivuga nabi, ubona ari ryiza koko. Ikintu cya mbere kinshimisha ni imibereho y'abana muri uru rugo, ubumwe bwabo n'abarezi. Dufite discipline nziza, dufite abana ku buryo no kubareba uko bagenda, uko bambaye, hanyuma n'abarezi ubonye ubumwe bafitanye, numva binteye ibyishimo. Ariko nk'uko mwari mukomojeho, noneho iyo umwaka w'amashuri urangiye tukabona intsinzi, abana bagatsinda 100% haba mu cyiciro rusange ndetse no muri A level hose, ubona bishimishije kuko twatsindishije 100%, bumva ibyishimo ari byose. Mfashe wenda nk'imyaka iheruka, umwaka wabanje nawo imitsindi yari myiza, ni turonko twari twatsindishije 100%. Abana bari bakoze ari 39 bose baratsinda. Hanyuma mu wa gatandatu nibwo bari batangiye gufatira kuri 50%. Abari bakoze umwe niwe wenyine utarashoboye kuyabona diplome, abandi bari batsinze neza. Ariko muri uyu nguyu mwari mumbye mu myaka 2, muri uyu nguyu wo ni nabwo bana bari benshi, abakoze bose uko bari 150 mu cyiciro rusange turonkome bose baratsinze. Hanyuma no mu cyiciro cya kabiri A level nabo baratsinda uko bari 74 bose baratsinda 100%. Ibyishimo rero. Nibyo koko, uwahanyuze wese ahatangira ubuhamya buhambaye. Muri imyaka 25 ni wayivuga utaganire n'abana bahiga ubu. Aba bahamya ko uburere buhamye butuma uhigiye atahava. Undi nawe avuga kuko yahatekerezaga ariko yahasanze. Ariko ngo icyamutangaje kurushaho ni ukuntu ubuyobozi bwabo bwisanisha nabo. Urwo naruje mu mwaka wa 2020, natangiye mu wa mbere. Ubwo ibyiza byarwo nemera ko nahiga A-level, umereza hose gushyika mu mwaka wa 6 ubu ngubu. Ikintu cyankuriye rero ni ibintu byinshi, discipline yaho, ubwo n'ikinyabupfura ndetse n'imitsindishirize yaho. Yewe ubundi naje mu wa 4, ntago natangire mu wa mbere, ariko naje ubundi ntazi uru rugo ngo ni gute. Nahari hatoye kubera ko numvishe yuko ari ikigo cy'abapadiri, kandi nzi ko ibigo by'abapadiri byinshi biba bifite uburezi bufite ireme. Naravuze ngo ngomba kugitora mu buryo bwo kugira ngo nkomeze uburezi bwanjye. Ibyinshi nahatekerezaga niko nahasanze, ariko ikintu cyanangaje cyane ubuyobozi bw'iki kigo bwita ku banyeshuri pe, ku buryo ntatekerezaga. Ibyo ngibyo rero nibyo bintu byanangaje nahasanze. Isuku ni isoko y'ubuzima. Ibi bivuze kuko nagiye gusura aho baba barara ndetse naho bafatira ifunguro. Buri wese wahanyuze, uharubu ndetse na buri umwe wese uhazi anyurwa n'uburere, umuco n'indangagaciro za Gikristo. Ikintu kidufasha muri byose batwigisha gusenga no gukinyabupfura, bityo bigatuma tuba abana beza.
isuku ni isoko y'ubuzima. Urebye no ku twapa turi hano hari ahantu handitse yuko isuku ari isoko y'ubuzima. Bara babitwibutsa kenshi yuko isuku ari isoko y'ubuzima. Ahantu tuba, aho turara, aho twigira tugomba kwagirira isuku. Niyo mpamvu basanze muri Doro hasa kuriya. Aba banyinjije mu myaka 25 urugo rumaze. Nyemerera nganire n'ubuyobozi bwa Lycée Saint Marcel de Rukara. Ni imyaka mike kuri bo kuko hari byinshi bishimira ndetse n'ibyo bateganya imbere. Imyaka 25 ni myinshi, ariko nanone nta nubwo ari myinshi niba ari umuntu yavuga, kuko iri shuri ryatangiye mu 2000 ku itariki 26 z'ukwa 9 ubu kugeza 2025 koko nk'uko bivuze turi muri yubiri. Hari byinshi twishimira rero twagezeho. Urumva ryatangiye ari icyiciro rusange gusa, hari abanyeshuri bakeya. Kugeza ubu ngubu dufite ibyiciro byombi, haba biga mu cyiciro rusange turakomeye ndetse n'icyiciro cya kabiri. Ubu rero abantu ubona bagenda biyongera ku buryo urumva niba twaravuye ku cyiciro rusange tukaba tugeze no ku cya kabiri. Twatangiye, ishuri ryatangiye nta n'amashami rifite, ubu ngubu arahari. Ni ukuvuga ni icyizere. Ni ukuvuga ngo imyaka 25 irimo icyizere, iragaragaza iterambere ry'ishuri aho ryavuye n'aho rigeze, kandi bikagaragaza ko rikomeje. Ababyeyi rero nabo ubona bahishimiye, kuko iyo bumvisha amateka yaryo bakabona n'aho rigeze bibaha icyizere cy'uko abana babo barimo bafite ahazaza. Yubire rero n'ubundi n'ibyishimo tuba turi kwishimira uwo musaruro, izo mvune z'abatubanjirije natwe duhari ubu ngubu tukihatira gukomeza muri uwo mujyo kugira ngo ibyo bubatse ibyo bagezeho natwe dukomerezeho mu iterambere. Buri wese aravuga ko abona imyaka 25 urugo rwa Mutagatifu Marcel hari ikivuze mu buzima bwabo, ariko nanone ni igihe cyiza cyo gushima Imana ana buri wese wagize uruhare muri uru rugendo rwari rudasanzwe twisihiza kuri uyu munsi. Iyi myaka 25 ni ukuyishimira, mvuga yuko urugo rwageze kuri byinshi. Mu myaka 25 rwari urugendo rurerure, hari abana benshi bagiye bahiga, kandi abana bose bagiye bahiga abo bafitiye amakuru, na numwe wabaye ikirara cyangwa se umuntu udafite akamaro. Bose bagiye bagira akamaro igihugu mu buryo bugiye butandukanye. Niyo mpamvu iyi myaka 25 twayishimira nk'urugo rwareza abana bakagira icyo bavamo. Kuba nari umunyeshuri wa ESR kandi nkaba ndi n'umukozi bivuze byinshi. Kuvukira ahantu ukahakurira ukahiga, noneho by'agahebuzo ukanahakora. Rero urumva intego z'iri shuri n'ubundi zari ugufasha abanyamuryango baho hafi, abaturage batuye aho hafi. Urumva rero nanjye ko ndi mu bantu ishuri ryagiriye akamaro, ubwo ngenda byumva ko kari. Ikintu nakumbuza umuntu uri hanze abaye akiri muto, navuga ngo yaharanira kuza kwiga hano muri uru rugo rwa Lycée, kubera ko narahabaye, uburere nahakuye hari icyo bwangejejeho. Ndahigisha, ndi umuyobozi, ariko ubona hari ubuzima ku bigendanye n'ubumenyi ndetse n'imyitwarire myiza ku bana b'u Rwanda. Umuntu rero uri hirya y'urugo y'ishuri namubwira ngo ugize umugisha umwana wawe yahiga, ugize umugisha wahiga ubaye uri umwana, kubera ko abana bahavoma uburere bwiza ndetse n'ubumenyi. Kuko ni ishuri rya Kiliziya ritoza abana umuco, ukunda Imana, kandi n'amasomo akagenda neza. Kugeza uyu munsi iri shuri riperforminga neza 100% mu byiciro byombi. Tronkome nawo umwaka wa 6 ni 100%. Imyaka 25 ishize, ikintu nakumbura hariya cya mbere ni ukongera guhura n'abantu twiganye, abantu twakinanye umupira, abantu twabanye mu buzima tujyana mu misa hariya. Abo bantu ikintu cya mbere ndabakumbuye, abo ngabo twabanye urungano rwanjye, izo mfura. Ikindi cya kabiri nkumbuye kongera guhura n'abarezi, abatwigishije, abaduhaye uburere, nabo kubabona bizanshimisha. Ikindi cya gatatu nanjye ni ukureba abana nagize abana nareze. Barahari, barakuze, baranashatse, ni abagabo, abandi ni abadamu, baranabyaye. Ikintu nabwira umwana uri kwiga ubu ngubu, nabanza nkamwereka ibyo twebwe twagezeho
nkamwereka uko twatangiye, akamenya uko ishuri ryatangiye, akamenya uko byagenze, akanamenya noneho abaryizeho aho bageze urwego bariho. Kubera ko umuntu umubwira ko umuntu wize hariya agahabwa uburere buramufasha, bumubera impamba izamujyana ikamugezaho azagera ahandi. Ni ukuvuga ngo ikindi kintu mubwira yuko disipurine ahabwa niyo mpamba izamugeza ahantu kure. Kubera ko natiga ashyizeho umwete ngo afate disipurine ya hariya, nta kintu ashobora kugeraho gishobora kumugeza imbere aho azajya. Twebwe twaratambutse, hari umusanzu twasize, hari n'ibyo twagezeho. Bamwe muri twebwe bafite akazi keza, bafite akazi keza, abandi bari mu nzego z'umutekano, abandi hirya no hino, abandi bari hanze. Ibyo byose kuba baragiye cyangwa kuba bari muri ako kazi ni ukubera uburere bakuye mu ishuri aho bize. Ishuri ryabahaye uburere. Uyu mwana rero nawe niyiga ashyizeho umwete, afate uburere bamuha, agire disipurine, ibyo byose bizahita gute bimugeza aho ashaka kugera. Muri uru rugendo rw'imyaka 25 na mbere turashimira Imana yarinze abanyeshuri bahanyuze, ababyeyi baharereye, ariko ikanarinda abagira neza abaterankunga bagize igitekerezo cyo gutera inkunga iri shuri ndetse n'abarishinze birumvikana. Mbere na mbere turashimira Manos Unidas, muterankunga, na Teresa umubikira wabigizemo uruhare, ababikira ba Sacré-Cœur, Mutagatifu wa Yezu na Mariya. Abo bapadiri bambanjirije muri uru rugo ndabashimiye. Babyeyi mwarereye muri uru rugo mwese ndabashimiye, mwaritanze kwemera kuzana abana banyu muri iri shuri, mwabaye abafatanyabikorwa ba hafi, mwumvaho muri hirya no hino ko mbashimiye. Abandi nshimira ni abanyeshuri bahize, bemeye uburere bwatangirwaga hano ndetse n'abahari ubu ngubu. Mwese ndabashimiye, tugenda tubona benshi inzego murimo aho mugeze, bikadutera ibyishimo ko abahabaye batavunikiye ubusa. Mujye mugaruka mu rugo, ni iwanyu, muze ndetse n'umusanzu wanyu n'uruhare rwanyu turacyabikeneye mu kurera barumuna banyu. Aho muri hirya no hino namwe mu nzego zinyuranye mwumve ko mbashimiye. Abandi nshimira rero by'umwihariko ni umufatanyabikorwa leta. Ntabwo nayihereyeho si uko idafite uruhare rukomeye, ahubwo ni uko nta gihe kirekire kirashira dufatanya na leta. Iri shuri rikaba rifatanya na leta ku bw'amasezerano, barabitwemereye. Rero kugeza ubu hari byinshi badufashamo, hari ibikoresho baduha, imashini dufite, ibikoresho mu gikoni, inkono dutekeramo abanyeshuri, kuduhembera abarimu, kuduha abanyeshuri. Ibyo byose ni ubufatanye na Kiliziya. Leta birumvikana ku ruhembe, Minisiteri y'Uburezi ndetse n'abo bafatanya bose, mwese ndabashimiye. Hanyuma nkanashimira abarezi, ari abahaririye kuva mu ntangiriro z'ishuri n'abahari ubu ngubu. Ubwitange bwanyu mwese ndabuzirikana nk'umuyobozi w'ishuri uhari ubu ngubu, ko mwagiye mwitanga kugira ngo uburere n'ubumenyi bishobore gutangwa. Mwese turabashimiye, uwo muhate muzawukomeze. Mwese rero ndabashimiye, ari abahari ubu ngubu ndetse n'abahabaye mu gihe cyashize, mwumve ko mbashimiye. Mwese Imana ijye ibaha umugisha. Kuva ku munsi wa mbere, uwa kabiri, none imyaka 25 iruzuye, buri umwe muri mwe no gushimwa. Munyemere dushimira Imana. Muri urugendo rw'imyaka 25 rero twizihiza dushimira Imana muri yubile. Reka dusenge tuyishimire ko yabanye natwe muri urwo rugendo. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Turagushimiye dawe Mana yacu, tugushimiye ingabire y'ubuzima waduhaye, tugushimiye ingabire y'ubwenge waduhaye, tugushimiye igitekerezo wabuganije mu mitima y'abatangiye iri shuri, tugushimiye abaterankunga baryo, tugushimiye ababaye abayobozi baryo,
tugushimiye ababyeyi baharereye n'abaharerera ubu ngubu, tugushimiye abana beza baduhaye. Uru rugo rero rwatangiye ari eseri ko rwagiye rukura, abo ni Mutagatifu Marcel. Turarugutuye, uruho umugisha wawe, uruho gutera imbere, haba mu mibereho, mu bwenge, abahiga bahe gukura mu gihagararo no mu bwenge, abahakora bakomereza uwo mutima w'urukundo, n'abahagenda bose bakomereza iyo neza yawe, ruba urugo rugendwa, rube urugo rukwizihiye. Komeza utugirire neza rero, udufashe, uduhe ubuzima buzira umuze, uduhe urukundo, kiruta byose uduhe kugukomeraho, kuko tuzi ko ari ugenga byose kandi ukabibeshaho. Byose tubigusabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Marcel Mutagatifu, udusabire ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Secret memory. Keep the memory.